mu by'ukuri byaje kugera aho binanira umugabo ntanabana avuga ko adashobora kurera abana b'abakobwa na gatoya. Naje kunanirwa kwishyura inzu nabagamo njya gucumbika kuri sitasiyo ya polisi mu mujyi. Ahangaha mba ibijyanye n'imibereho birakomeye cyane, turya kubera Imana niko navuga. Kugeza aka kanya umwaka ushize ntibigeze babasha kwiga kubera Minervari. Umudirekiteri waho yambereye mwiza cyane ndanamushimira, yitwa Majyambere. Atinya kubirukana, arambwira ati ibibazo ufite no kwirukana abana ngiye birangora, aba bana bariga ariko ingwate n'ibirote zabo. Ni ukuvuga ngo kugeza aka kanya sinabona n'aho mbandikisha kuko birote zabo ziri mu ngwate. Nongeye kubasuhuza mwese abakurikiye Ukwezi TV muri hirya no hino mu gihugu ndetse n'abari mu mahanga mu bihugu bitandukanye ndetse n'imigabane itandukanye. Uyu munsi tugiye kuganira n'umubyeyi, umubyeyi w'abana beza b'abakobwa bagera kuri batanu, ariko ni umubyeyi wahuye n'ibintu bikomeye. Araza kutwibwira hanyuma anatubwire aba bana be b'abakobwa no gushaka kubareba ukabona nk'umugisha uhambaye yagize, ariko we ntabwo byamworoheye. Reka atangira atwibwira hanyuma tubwire inzira y'urugendo rwe, turaza kugenda tuganira wenda kugira ngo tuze gusobanukirwa n'ubuzima abayeho uyu munsi. Yego, nitwa Umwari Isabelle, navukiye mu karere ka Ngororero ku Gisenyi, mfite imyaka 38. Ubuzima rero bwanjye nashatse ndi umwana mfite imyaka 17 y'amavuko. Muri iyo myaka 17 nashatse mu by'ukuri ntago ari ibintu nari natekereje, ahubwo nashakanye n'umugabo ntwaye ku ngufu ku gahato. Naje kubyara rero umwana wanjye wa mbere w'umukobwa mfite imyaka 18. Nabyara umugabo akambwira ko nta kintu nabyaye, ahubwo nabaciriye umuryango. Muri iyo myaka yatangiye kubimbwira nkibyara umwana wa mbere, ariko nkumva ari ibintu nshobora kuzakomeza kumwumvisha nzamubwira kumva. Nyuma nabyara umwana wa kabiri na wabo umukobwa, kugeza ndenda mbyara abana batanu. Naje ntwite inda ya gatanu, umugabo yansabye ko tujya muri ekografi asanga n'ubundi ntwite umukobwa. Kuva icyo gihe no kuduhahira cyari ikibazo. Natangiranye n'ubuzima bugoye cyane, niga guhaha ndi umwana nta kazi ngira, cyane ko nigaga mu mwaka wa kane w'amashuri yisumbuye. Ni naho nagarukiye, nakomeje kugira ubuzima bukomeye bugoye, nkajya niga ibintu byo kujya gushaka ibiraka, nkaterera abantu amapasi mbona abana banjye batari burye, nkabafurira abantu kugira ngo abana banjye babashe kurya. Ubuzima bigeze aho niga gucuruza ibintu bigendanye n'imitako y'abadamu, nkajya ncuruza amaherena, amashenete. Ibyo byamfashije kurera abana banjye. Mu by'ukuri byaje kugera aho binanira umugabo ntanabana avuga ko adashobora kurera abana b'abakobwa na gatoya. Naje kunanirwa kwishyura inzu nabagamo njya gucumbika kuri sitasiyo ya polisi mu mujyi. Nacumbikiwe n'umukomanda witwaga Karekezi. Nta nubwo nkiza haba nabasha kubona interview azamenye ko tumusabira umugisha kandi tunakibyibuka, yakuyemo ibiro mu mujyi aravuga ati sinshobora. Ni hano imbere y'akarere ka Nyarugenge ahahoze haruguru ya Lagareti, niho iyo sitasiyo yari iri imbere. Arancumbikira n'abana, mbana nabo kuri sitasiyo ya polisi hano Kiminoroji mu mujyi. Nahamaze ibyumweru bitatu. Komanda yagerageje guhamagara famiye, hamagara papa, ubu yarapfuye ariko icyo gihe data yarariho ariko afite imyaka 74. Yasobanuriye komanda ko adashobora kurera abana batanu atariwe muto, kandi ko komanda yakagombye gukurikirana papa w'abo bana. Nakomeje kugerageza ubuzima, namaze ibyumweru bitatu kuri sitasiyo ya polisi. Komanda bakirukanka na bano bantu bacuruza imbuto batembereza, bacuruza mu buryo butemewe, bakatugaburira, bagashaka abantu batworosa, abantu bacuruza amashuka, ibiringiti, bakatworosa. Mbana n'abana muri sitasiyo kandi ntafunze, ahubwo ari uko tudafite ahantu ho kuba. Mu by'ukuri hashize imyaka 5 komanda, kuko yadutaye muri 2016. Muri 2017 birananira kwishyura amazu, nta kazi, kugaburira abana. Ni uko namaze ibyumweru bitatu muri sitasiyo ya polisi.
araducumbikira tubayo ibyumweru bitatu bishize haje kuza umuntu w'umumizirima no mubirari wo mu mujyi ku musigiti wa Madina aduha amafaranga ibihumbi 30 kugira ngo tubashe kuva kuri station ya polisi dushakisha akazu gato cyane kugira ngo nkomeze kurera abana nta kazi nta mashu nta mutayi wenda uvuge ngo mfite ikintu nkora runaka byarananiye rwose muri iyo mafaranga 30 mbona ntazashobora kuba mu mujyi nta kindi kintu nkora niyemeza kujya mu rugo byo kugenda ku ngufu kuko papa ari yabyanze avuga ko atarira abana batanu atari we muto kandi koko ku myaka ye yari afite imyaka 74 bari bakuze nagiye gucumbika mu nzu ya data wacu utuye igikondo ariko iyo nzu ikaba mu giturage ndahaba n'abana banjye amezi 8 ariko guhinga bikaba ikibazo mu zimirimo mu biturage aba ari intambara umuntu wese nicyo kintu abarebaho birananira nyine kuhaba twahinga bikaba intambara cyane ku iyo mirima imyinshi iri mu makimbirane naje kubona ubuzima bwaho bukomeye kurusha ubwuko mu mujyi byibura wabona n'uterere pasi ukagaburira abana naje kugaruka mu mujyi ngarutse mu mujyi kwishyurira abana birananira nabwo uyu munsi bakiga nagira amahirwe amara kubona nk'ibigo abenshi bize hano ko hari uwize ku ntwari umwana wanjye mukuru witwa Teta yize ku ntwari ndetse yigana kivugiza arahiga barandereye igihe kinini ariko nk'uyu munsi nabo nagize imana abana babonye ko biga nyirinzi akaba aranyirukanye tanto ndashaka inzu yanjye cyangwa nkabanabuza amafaranga yo kubishyurira yo kuyishyura nyirinzi akankuramo bikaba ngombwa ko mfata aba bana nkongera nkimukana abana banjye naba nimbanyimuye hagati mu gihembwe nyirinzi anyatsa inzu abana bakamara igihembwe batiga urabona nk'umuntu agusohoye mu nzu mu gihembwe cya kabiri nta muntu n'umwe w'umudiretero upfa kwemera ibyo bintu arakubwira ati igihembwe cya kabiri dufata abana umwaka urangiye abana bakaba bamaze igihe kingana gutyo nanone batiga mu by'ukuri ubuzima bwagiye bunkomerera hagati aho se papa w'abana ntabwo yaragutaye ntiyamenya irengero rye hagati aho papa w'abana yaje kugenda ndetse menya ko yagiye no hanze aza kugaruka ariko agaruka noneho yaranasufuye cyane ko yari afite ibintu byinshi afite inzu afite ibiki abigurisha rwihishwa kuko tutari twarasezeranye byemewe n'amategeko abigurisha ashatse attestation de célibat avuga ko nta mugore nta n'abana agira twashidutse yaragurishije ibintu byose ubwo rero iwabo nabo arabagira yari afite mama we gusa ariko ari famiye pauvre cyane ku buryo tutashoboraga n'ubundi kubahungiraho mama wabo abana nawe papa wabo yari yarabataye kera nawe arera abana barindwi wenyine nabo bakoze muri ubwo buzima bwari bukomeye bugoye nyuma yaho rero nakomeje gutekereza ikintu nakora kugira ngo abana banjye bige nibwo naje kwiga ibyo byo gucuruza amashenete ngira amahirwe ariko nabikoraga mu buryo buri mobile najya ahantu polisi ikanyambura nkongera nkatangira bushyashya nkashakisha byatumaga mbasha kwishyurira abana ariko bigera aho mbona ko ntashobora no gucuruza muri ubwo buryo buri mobile ubwo rero mu by'ukuri kugeza aka kanya nari mfite abana babiri biga muri Sainte Bernadette umwana wanjye witwa Irakoze Rania n'uwitwa Iranzi Shero ni abana banjye bigaga muri Sainte Bernadette biga neza cyane mwana bavugisha mukumva levo yabo bavuga neza icyongereza n'abanyendimi barabikunda ariko kugeza aka kanya umwaka ushize ntibigeze babasha kwiga kubera minervari umudirekiteri waho yambereye mwiza cyane ndanamushimira yitwa Majyambere atinya kubirukana arambwira ati ibibazo ufite no kwirukana abana ngiye birangora aba bana bariga ariko ingwate n'ibirote zabo ni ukuvuga ngo kugeza aka kanya sinabona naho mbandikisha kuko birote zabo ziri mu ngwate sinabasha kubandikisha ahandi ngo babyemere myaka umwe umukuru Irakoze Rania azajya mu mwaka wa gatatu murumuna we azajya mu wa kabiri aba nibo bakuru oya mukuru wabo mfite mukuru witwa Iradukunda Teta azajya mu wa kane nawe yigaga mu Academy Adventiste Gahogo nageragezaga kubishyurira ariko muri ubwo buryo bukompuritse cyane none biga ejo ntibige none kugeza aka kanya byananiye pe burundu byananiye nta kintu na kimwe nkora nta fondation kenshi najyaga ntekereza ko umuntu ufite amaboko n'amaguru adashobora kunanirwa ibintu
navugaga ngo umuntu ntabwo yananirwa ibintu afite amaboko n'amaguru. Mu by'ukuri umuntu abatekereza ibintu byinshi yakora ariko akabura fondasiyo. Ubwo rero nk'ubwo buryo byananiye, ndi umumama udashobora kwishyurira abana ishuri kubera fondasiyo, ndi umumama udashobora kubashyira mu ishuri kubera amabirote yabo ari ingwate. Ibijyanye n'imibereho ubwo byo byifashe gute? Ahangaha mba ibijyanye n'imibereho birakomeye cyane. Turya kubera Imana niko navuga, kuko kugeza aka kanya ntabwo mfite akazi. Nta kazi mfite, abana banjye mbese ni ibintu bigoye cyane. Ni ubuzima utapfa kumvisha undi muntu ngo apfe kubyumva. Birakomeye cyane kurya nta kazi, udahinga, uba mu mujyi wa Kigali, wishyura inzu y'abandi. Iyi nzu ubona nyishyura 35,000, nyirayo nawe yenda kunyica kuko mugezemo amezi abiri ntamwishyura. No kandi nawe ni umumama aba mu nce zahuye, nta bundi buzima kubwira ko afite icyo areba n'inzu ye. Nawe rero ari kutubwira uyu munsi ati mumpe inzu yanjye cyangwa mumpe amafaranga. N'ubwo buryo rero ndatabaza inshuti, abavandimwe, abantu bafite impuhwe n'imbabazi kugira ngo badufashe, badutere inkunga, abana banjye babashe kwiga. Mu by'ukuri ubonye uburyo bigamo, ni abana batajya bagira amanota ari munsi ya 70. Ni abana biga neza cyane ariko ntabwo bafite uburyo bwo kwiga pe. Birambabaza cyane rero kuko papa wabo yababwiraga ko ari abakobwa ari abantu batashobora kugira icyo bimarira. Abana bo byabahaye avantage yo kumva ko bagomba kwiga cyane kugira ngo bazereke papa wabo ko umukobwa yabasha kugira icyo amara. Mbabajwe rero cyane no kuba koko njye ntazashobora kubishyurira kugira ngo abana banjye babashe kugira icyo bazimarira, koko bo kuzumva ko umukobwa ntacyo amaze. Niyo mpamvu ntabaza, niyo mpamvu ninginga inshuti n'abavandimwe kugira ngo bamfashe abana banjye babashe kwiga. Hanyuma Isabelle, umuntu yakwibaza ngo abana turebye wenda twirengagije gatoya uruhare bijyanye n'imibereho y'uyu n'ubushobozi, ibijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe bw'abana, ndavuga kudakomeretswa no kumva ko se wababyaye yaberetse yuko kuba ari abakobwa nta kintu ntacyo bamaze, ntabwo bibahungabanya abana bo? Mu by'ukuri bageze traumatisme cyane ku buryo hari n'umudokteri bigeze kwita ku mwana wanjye yagiraga ikibazo nkagura icyo umwana wamubwira uti nta kintu dufite, umunsi ntituri burye kandi arashonje. Umwana akavuga ngo biratangaje kuba dushobora kuryama papa wacu afite ubushobozi, akakubwira nta rindi kosa twakoze ngo ni umukobwa. Akaba yagiye umwana naniwe kwiga n'ubundi ugasanga yarize bugacya ari kurira. Byarabahungabanyije cyane ku buryo n'uyu munsi byabagezeho ingaruka. Gusa icyo nkora mbaba hafi nkabaganiriza nkanabumvisha ko byanga bikunda ubuzima buzahinduka, ariko kugira ibibazo bwo barabifite. Hari uburyo bajya ku ishuri, urumva bahura n'abandi bana baturutse ahantu henshi hatandukanye. We yajya ku ishuri agasanga wenda afite inkweto imwe y'amazi, afite imwe ajyana mu ishuri, yareba agasanga nk'undi mwana agira inkweto enye cyangwa eshanu, uhagaruka yibaza ngo kubera iki. Uretse ko mbaba hafi bikomeye bishoboka nkabaganiriza nkabumvisha ko ubuzima byanga bikunda buzahinduka, ariko birambabaza nabo kandi biteye bibatera ibikomere byinshi. Kugeza ubu se amashuri aratangiye, amashuri atangiye, uhagaze hejuru kuvuga wenda ngo abana nta minere bari bazabona, ariko wenda ari aho ngeze mvuga ngo bazajya ku ishuri wenda itaraboneka ariko babe bagiyeyo, gahunda ihari byifashe gute? Mu by'ukuri kugeza aka kanya nakubwira ko narataratambye njya kureba diregiteri ku mashuri yabo kuri Saint Bernadette. Diregiteri arambwira ati iki ni ikigo ntago ari Caritas. Tekereza ko nihanganiye abana bawe bakiga ntibanyishyure, abana babiri bakokipa aho barara, bakokipa ibyo kurya hano kandi batishyura, ntabwo bishoboka, nta na birote naguha kuko ingwate dufite ni birote. Nango simfite niyo nabona uburyo, bisaba ko mbanza kwishyura ideni rya kuri Saint Bernadette. Nari nasabigirageje. None ushaka se ko habavana, hari ikibazo wari ufite busanzwe kuri Saint Bernadette? Nta kibazo na gito, haba uburezi bufite ireme, bigisha neza, haba discipline. Mu by'ukuri mfite amahirwe yuko bahakomereza n'abantu banjye bakomeza kwigayo, kuko rwose nta kibazo cyaho, bigisha neza cyane, haba na discipline cyane. Ikibazo gihari ni Minerval n'ibirarane byabo by'umwaka ushize. Yego. None se Isabelle, umuntu ashobora kuba dukurikiye akavuga ati nshobora kutamaha Minerval ariko nkamufasha wenda kugira ikintu akora cyatuma akomeza kurira abana ishuri, mudukurikiye wenda waba ufite ubwo bushake, ni nk'ikihe kintu uvuga uti mbonye fondasiyo nakora ikintu iki n'iki wenda, ku buryo n'uwabyumva yavuga ati
byasaba wenda iki kugira ngo ube wagira ikintu ukora? Mu by'ukuri ibintu byo gucuruza imitako y'abadamu ndabikunda, ni ibintu nzi neza ko bifite ikintu bimaze. Narabikoze mbona ari ibintu ukoze mu ufite adresse, ubikoze mu aho ufite ahantu runaka ukorera, warihira abana ishuri, wabambika, wabavuza, byose birashoboka. Ariko ikibazo gihari nyine ni uko nabikoze nge mu buryo buri mobile, bigatuma muri make ari nk'umuzunguzayi, nari umuzunguzayi. Ubwo bigatuma rero polisi imfata, kuko ni uburyo gucuruza tugenda ntago ari ibintu byemewe n'amategeko. Yego, ikindi kintu nzi cyane, iyo nagiraga ubushobozi bwo kubona n'amafaranga 100,000, nabashaga gufondamo akaresitora gato cyane ahantu runaka, uko ngenda nyakoresha abana baryamo, igishoro kikazagera aho kikarangira. Urumva, ubutangije amafaranga make cyane, uguramo udukoresho byo kugira ngo byibureho amafaranga yo kuyamarana igihe kinini, ariko fendo farashira, kuko ntabwo uba waratangije umutayu udashoboka. Ikindi nzi ni ibintu by'amasaro. Mu by'ukuri nzi ibintu by'amasaro cyane, ku buryo nabo gutegura imisatsi, gusuka, bo ntabwo nzi kuyitegura, kuko njye ntabwo nabyize, ariko nigeze nkora mu masaro, mbona ko ari ibintu bifite nabyo ireme, ku buryo ari ibintu wakora ushinze nk'amasaro. Ni ikintu gishobora kugufasha kwishyurira abana, bigakunda, wabagaburira buri munsi, bigashoboka. Wigeze ugerageza se wenda kwitabaza nk'inzego z'ubuyobozi cyangwa se izindi nzego runaka, haba mu bijyanye no kugira ngo umugabo afate responsabilite zo kurera abana yabyaye, haba se no kuvuga ngo niba byanze byibuze ubone uwagufasha kugira ngo ubuzima bubashe gukomeza, hari abantu bigeze bitabaza? Yego, mu by'ukuri nk'icyo gihe turi kuri sitasiyo ya polisi, komanda arebye abana bari bakiri na bato cyane, urumva muri 2016, biramubabaza cyane, afata umwanzuro wo kumushakisha byanga bikunda. Icyo gihe baramufashe, baramuzana kuri sitasiyo ya polisi, baramufunga hamara icyumweru, ayandikira komanda avuga ko atazongera kandi ko agiye kwita ku bana ku rugero rwo hejuru. Arandika, arasinya, ndetse bari bamuregeye urukiko i Nyamirambo, arandika, arasinya, avuga ko atazongera, bamufungura, bemeje ko azageza kwitaba urukiko buri wa gatanu. Kuva icyo gihe ntabwo yigeze yitaba urukiko, kandi ntabwo twongeye kumubona. Ntabwo muzaherereye? Ashwi, ntabwo tuzaherereye. Yego. Hanyuma ku bijyanye no gushaka wenda ubushobozi, kwitabaza inzego z'ibanze wenda ngo bagufashe ku mibereho isanzwe, ibyo ari byo bigeze ugerageza? Mu by'ukuri ku bijyanye no kwitabaza inzego z'ibanze, iyo tumaze kugera nk'ahantu wenda ngo tuhamare amezi ane n'urugero, nibwo watangiye kumenya karitsiye, watangiye kubura umuntu wagaragaza ibibazo, kubera kunanirwa kwishyura amazu y'abandi, akenshi turimuka, duhora twimuka, duhora tugenda. Yego, ariko nari nagerageje kwitabaza inzego z'abayisilamu. Umugabo ni umuyisilamu? Yego. Kugera kwa mufti u Rwanda. Mugezeho? Namugezeho. Kwa mufti nk'ubu afite umu executive we, yambwiye ko ikintu bashobora kumfasha ku bushobozi bwo kwigisha abana, babonye ishuri rimwe riri Kicukiro mu Kagarama ryigisha gusudira no kubaza. Abana rero mfite mwababonye, ni abakobwa nyine, barakubwira ati nta n'imbaraga zo kubaza twabona, umuntu yakwiga kubaza. Umwe akubwira ati njyewe tana yanjye nshaka kuba dogiteri, undi akakubwira ati nanjye tana yanjye nifuza kuba umunyamakuru. Donke wumva ko ibyo bifuza bitandukanye n'imyuga cyane. Yego. Umuntu udukurikiye aho yaba ari hose, ndabizi ko ibibazo biba ari byinshi ku bantu batandukanye, ariko uyu mubyeyi ndetse n'abana be ushobora kubafasha mu bushobozi buke, ashaka ko amafaranga asabwa wenda utayabona, ariko babaye abantu 50 bamuha 1,500 cyangwa 2,000, ashaka kubona byibuze minerivare y'umwana umwe. Ushaka kuvuga uti nshobora kumubonera akazi yakora bitewe n'ibyo ukora na business ufite, akabasha kwita ku bana, cyangwa ushobora no kubona wabasha kubona umwana umwe ukamurihira ishuri, abantu batandukanye bari hirya no hino mu gihugu ndetse n'abantu bari hasi. Tujya tugera abantu mu nkuru zitandukanye dukora, baba ku migabane itandukanye muri Aziya, i Burayi, muri Amerika, ashobora kuvuga ngo abantu aba n'aba, nubwo ntari mu Rwanda ariko ndi Umunyarwanda, nshobora kandi kugira uruhare mu kuba uyu mwana yazagira ejo heza hazaza. Abantu badukurikiye bumva yuko bafite umutsima wo kuba bafasha uyu mubyeyi ndetse n'abana, kuko ari batanu b'abakobwa, abana batafite ikindi kintu bakoze, bazira gusa yuko bavutse ari abakobwa. Uramutse ufite ikintu wumva wafasha uyu mubyeyi mu bushobozi buke waba ufite ubwo aribwo bwose,
yaduha nimero ya telefone ushobora kumushakiraho ku buryo wenda iyo nimero ya telefone ushaka kuri mobile money ushaka kuba afite n'igihumbi n'ibihumbi bitanu n'ibihumbi bibiri akaba yakoherereza waduha nimero ya telefone ku buryo uwagushaka cyangwa se uwagira icyo yumva yifuza kugufasha yakunyuraho nimero yanjye ya telefone umuntu ashobora kumfasha yagize impuhwe zo kumfasha ni 07/79/46/68/81 iyo ni muri mobile money iyo nimero iba muri mobile money ibariho amazina ya Ndorimana Jean Claude yego umuntu ashaka kumva wenda itabaruye kuri Isabelle akagira impungenge impamvu ni itabaruye kuri njyewe ni nimero umwana wanjye akoresha iba muri mobile money ariko ikabero yubaruyeho n'amazina ya papa wabo yego ntago byaba imbogamizi kuba itabaruye kuri umwe muri mwe oya nta kibazo rwose kuko nk'ubu no mu gihe cy'amashuri babonye uko bajya ku ishuri ni njye mbafite iyo telefone kuzarinda abana bagarutse so okay urakoze cyane rero kandi nakubwira ngo komera nizera ko abantu badukurikiye abantu mu ngeri zitandukanye abikorera abantu ushobora no kubona n'umuntu uvuga ngo wenda ku bijyanye n'uburenganzira bw'umwana hari n'abakurikirana wenda akabona umubyeyi w'abana akaba yategekwa n'amategeko kugira ngo agire icyo akora uwagira ubufasha ubwo ari bwo bwose yumva ko yafasha uyu muryango navuga ngo yabagize neza cyane reka rero ngushimire ku mwanya wafashe kugira ngo dusobanurire ikibazo cyawe nshimire kandi buri wese wadukurikiye ariko nshimire byimazeyo biruseho umuntu uzumva yuko umutima we hari icyo umuhatira kugira ngo afashe uyu muryango gusa hagati aho urumva abana bundi bagira ibintu by'ibanze bibikomeye bakenera kwigisha abana kubagaburira no kubavuza ibyo bintu utabishoboye mu by'ukuri ntuba ufite inshingano yo kuba umubyeyi ntago uba ushoboye kuba umubyeyi pe suko ntabikunda ahubwo ni ibyo bibazo bitandukanye twagiye tugira ubwo rero naje kugiramo n'ikibazo cy'umwana wanjye urwaye amaso mu rugero rukomeye witwa Aria kugeza aka kanya ntidufite assurance kuba tudafite na assurance bituma nabwo ntabasha kumuvuza ni ibintu byinshi ni ibibazo byinshi bitandukanye ni ukuri turasaba uwo muntu wese wakumva afite umutima w'impuhwe n'imbabazi ko yatuba hafi urakoze cyane abaduteze amatwi nizera ko hari icyo Imana izabakoresha bakabasha kuba bumva yuko hari icyo wenda umutima ubahatira kuba bafasha wowe ndetse n'abana bawe murakoze cyane